Gisindo ngenda gusubuje nguhaye ikaze nizere ko uri kwihangana kubera inkuru nakomeje kugenda nguha uko turi kugenda dukurikirana amakuru akakanya nuko urupfu rw'umwana w'umukobwa ni nawe inkuru hambere rwaba rukomeje gukurikiranwaho uyu mwana rero Akeza Elysia waba wamaze kubabaza imitima y'abanyarwanda benshi akanamenyekana ku mbuga nkoranyambaga byaba bitoroshye banze kuri subscribe nakore komanseri ubwira kubyumva kuri iyi nkuru urwego rero rw'ubugenzacyaha RIB igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yomba abantu babiri barimo umukozi wo mu rugo na mukase w'umwana witwa Rutiyomba Akeza Elise mukase w'umwana nyine uyu Elise witavye Imana rubakurikiranye uruhare mu rupfu rw'uyu mwana n'amakuru ava ku gihe n'amakuru igihe kano kanya ushobora kujyaho ugahita uyabona wihuse cyane urupfu rw'uyu mwana w'umukobwa rwamenyekanye mu mpera z'iki cyumweru gishize bityo ko yaguye mu kigega babikama amazi ku itariki 14 mutarama 2021 mana we mbega umwana ateye agahinda kabisa muvugizi wa RIB yatangaje igihe ko RIB yatangaje iperereza ku rupfu rw'uyu mwana hakorwa igerageza no kureba niba hari icyaha cyaba cyarakozwe yakomeje agira ati iri perereza ry'ibanze ryagaragaje ko hari impamvu zikomeye zituma hakekwa abantu babiri ko bashobora kuba bafite uruhare mu rupfu rw'uyu mwana barimo umukozi wo mu rugo uyu mwana yavukagamo ndetse na mukase abafashwe bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Kanombe mu gihe murambo w'uwo mwana wajyanywe muri laboratoire itanga serivisi z'ibimenyetso bya gihanga bikoreshwa n'ubutabera gusa aya masaha akaba ari nabwo rero yaje kuvanwamo akajya gushyingurwa Rutiyomba Keza Elise wigaga mwaka wa mbere w'amashuri abanza ni umwe mu bana bari bazwi cyane ku mbuga nkoranyambaga yamenyekanye cyane ubwo yasubiragamo indirimbo ya Medi ibintu bitoroshye na gahinda umwana kabisa ugenda ureba amafoto uyu mwana ni ibintu rero byaje gushavuza abantu benshi bakavuga bati ni gute uyu mwana ashobora kuba yapfa ni gute uyu mwana ashobora kuba urupfu rw'uyu mwana w'umukobwa rero rwamenyekanye muri izi mpera z'icyumweru gishize bikekwa ko agwa mu kigega babikagamo amazi ku itariki 14 mutarama 2022 hanyuma murangira tsiyeri yabwiye igihe.com ko ku rupfu rw'uyu mwana hakorwa igeragezo ryo kureba niba hari icyaha cyaba cyarakozwe yakomeje agira ati iri perereza ni perereza natwe twakoze ubwacu tutari kubasha kwiyumvisha uburyo uyu mwana yaba yazize yapfuye mu marembero ukabona umwana apfuye mu manzaganya bidasobanutse murangira kandi yakomejwe ko abafashwe bafungiye kuri station ya RIB ya Kanombe mu gihe umurambo w'uwo mwana wajyanywe muri laboratoire itanga serivisi z'ibimenyetso bya gihanga bikoreshwa kugira ngo hamenyekane niba koko uyu mwana yaba yishwe cyangwa se hari amakuru nyamukuru agaragaza urupfu nyarwo rw'uyu mwana abamaze gukekwaho rero aka kanya abakekwaho aka kanya ni bamwe mu bari gushyira mu majwi bashyirwa mu majwi cyane harimo uyu mukase n'uyu mukozi wo mu rugo wamufashaga kugira ngo amwiteho amurebere imirimo ye mu rugo ariko aka kanya rero uyu Elise akaba atakiri kubarizwa mu isi y'abazima mu isi yacu twese uyu mwana rero wamenyekanye ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane ku karirimbo yaririmbye Kamedi abantu bamaze gutanga komanseri bavuga bati ntago bishoboka ntago iyi domoro ingana gutya yaba yaraguyemo ninagwe byibura ngo kuko yarayisumbaga ni idomoro yasumbaga icya kabiri kuyinjiramo yari kugwa amazi akameneka so irwego rw'ubugenzacyaha RIB nabwo buri mu bimenyetso byagiye bikoreshwa kugira ngo habe hashyirwa hashyirwa muri gereza cyangwa se abakekwaho harimo uyu mukase w'uyu mwana ndetse n'umukozi wo mu rugo wamurebereraga ni gutse iyi domoro yasumbaga noneho irimo amazi kuki yayiguyemo ntigwe
Iyo naje ni ibintu bakomeje kwibaza abantu bagiye bashyiraho commentaire bavuga bati turashaka kwibaza ese uyu munsi wa none niba hari ubugome bungana gutya niba hari ubugome buri mu mitima y'abanyarwanda abantu benshi bari gufata ikiremwa muntu noneho uyu mwana n'umwana w'urukiri muto n'umwana uyuganiriye n'abaturanye bavuga ko yari umwana nyine wisanzura ugaragaza amarangamutima ugaragaza buri kimwe cyose kugira ngo nyine ubone yuko afite ubuzima cha ni hatari kabisa uyu rero uyu Erizia rero akaba yagiye gushyingurwa araza gushyingurwa urusororo nk'uko itangazo cyangwa se abo mu muryango we bagiye bagaragaza uburyo birize kuba bigenda gusa amagambo yavuzwe n'umubyeyi we umubyara ni amagambo yarimo ikiniga gikomeye ariko tayari tuvugana abari gukekwaho kwangiriza uyu mwana abari gukekwaho gushyira uyu mwana mu reka nuvuge mu rupfu akaba atakiri muri iyi si akaba atakiri kwishima akaba atakiri kubonwa n'abamukundaga bamaze kugezwa imbere y'ubutabera bishatse kuvuga yuko abangaba bikomeje igihe yiribwe ikomeje kugenda ireba ninde wishe inyuma y'urupfu rw'uyu mwana bishobora no kuganisha kuza kubakatira kubera ko nibo bonyine bafite amakuru y'uwo mwana guhera mu gitondo kugeza amasaha yaviriye mu mubiri ibyo rero nabyo byakomeje kugarukwaho mu bitangazamakuru ndetse n'abatanga ibitekerezo amarira ni menshi cyane ati hari n'abavuze ati ngiye bunabuze icyo mvuga kubera ko uyu mwana w'umukobwa ntago turi kwiyumvisha uburyo yaba koko yitaba Imana mu bintu bitari gusobanuka mu bintu abantu benshi batari kumva ngaye nguko cyane ndakomeza ngende neza nkubwira ibiri kumuvugwaho ariko icyambere n'uyu nyine yamaze kwitahira gusa icyo narinje kukubwira nuko yaba hamenyekanye cyangwa se RIB yataye inzego no yataye abakekwaho harimo mukase w'uyu mwana ndetse n'umukozi wo mu rugo nawe yamaze kuba yatabwa muri yombi akaba bafungiye kuri station ya police ahangaha mu murenge wa Kanombe nkuko nagiye mbikubwira so rero reka nkushimire kuba ukomeje kudukurikira komeza ugumane natwe.